Umuyobozi witwa Laurent Desire Kabila u Rwanda rwari rwarafashije kujya ku butegetsi yararuhindutse, ahubwo noneho we azana ubukana mu gufasha intambara y'igicengezi, ajya Congo Brazzaville, ajya Central African Republic, ajya za Zambia na za Angola, n'aba ex-FAR bari barahungiyeyo bose arabazana, arabakusanya. Noneho akora icyitwaga ALIR ya kabiri yarwanaga mu abacengezi bari mu burasirazuba bwa Kongo, bitwaga ALIR ya mbere. Akora ALIR ya kabiri, ALIR 2. ALIR 2 iza isanga ALIR ya mbere. Noneho ubukana bw'intambara y'igicengezi buba bwinshi cyane. Bubaye bwinshi nibwo u Rwanda narwo rwiyemezaga noneho kurwana, guhangana n'icyo kibazo. Icyo gihe amahanga yarahagurutse kubera ko intambara yagize ubukana bwinshi cyane. Iyo ntambara yazanyemo ibihugu byinshi byo muri Afurika, muri aka karere dutuyemo, bajya ku ruhande rwa Kabila, rwa Kongo. Haje Zimbabwe, haje Angola, haje Namibia, haje Chad, haje Sudan, bose bajya ku CNDD FDD, FDR, ALIR ya mbere, ALIR ya kabiri, n'izo za Mayimayi, byose bijya ku ruhande rwa Kabila, bijya ku ruhande rwa Kabila. U Rwanda ruhangana nabo. Mu guhangana nabo, u Rwanda rwihagararaho ku buryo intego yabo ntabwo yari itandukanye n'intego aba b'uyu munsi bitwa SAMIDRC na Tshisekedi bari bafite. Aba bitwa SAMIDRC turaza kubageraho, na Tshisekedi, intego bari bafite yari yo kuzana intambara ikarangirira hano i Kigali. Ariko icyo gihe 96, 98, 98, intego z'iyo coalition yose navuze yarimo ibyo bihugu byose, intego yayo kwari ukuvuga ngo intambara barayisubiza aho yatangiriye, ubwo ngo ni mu Rwanda, bagomba kwirangiriza mu Rwanda. So murabona ko byose bigenda bisa, ni imyaka gusa, ariko ikibazo ni kimwe.